Itari, urumva? Rosary, eh? Imana baraturinze, harabura iminsi 88 umwaka ukarangira. Ni ukuvuga ngo twamaze kwinjira muri période yo gushima Cyane Imana, rwose. ko buri kwezi kwa 10 n'ukwa 11 n'ukwezi Cyane kwa 12 burya ni amezi ya Thanksgiving. Cyane, ubwo rero Thanksgiving, Ruvuya. Shima Imana rwose, tuba tugenda dukoza Aye, mbonye. ku mwaka tuwusoza, warabibonye? Njye ndashaka gushimira ingabo z'u Rwanda, urumva? Nshaka gushimira ingabo z'u Rwanda cyane cyane binyuze muri division ya Special Force. Special Force Division igira brigade eshatu. Muri izo brigade eshatu igira harimo brigade ya Waterborne. Cyane. Waterborne ubwo ni Brigade ya Waterborne. Zikorera mu mazi. Ubu ntabwo cyitwa Marine. Ntabwo cyitwa Marine. Hari Waterborne na Airborne. Airborne. Waterborne ni mu mazi, Airborne ni mu kirere. Airborne ubwo So izo Airborne brigade zikabarizwa muri Special Force, ariyo division. Ese Airborne niyo bitaga ngo ni Ntiri Marine nyine. Ndavuga Airborne ni yari Air Force. Yari Air Force. Air Force. Kuvuga ngo ni Ikirere. Special Force ifitemo Waterborne na Airborne. Na Airborne. Ah, get in. Cyane. Get in. Rero njyewe nkashimira nyine cyane cyane brigade ya Waterborne. Hari ubwato, ngira ngo sinzi mwarabibonye ejo kuko Narayibonye. Cyane, Mwana, ni cyane. tragedy iteye ubwoba, narayibonye mfite Cyane. umutima umvamo. Uburyo Waterborne yahise yigaragaza, nubwo wenda bamwe bahasize ubuzima, ariko hari abo yarokoye Cyane. Titaye ngo ni abaturage ba hehe. Ba Kongo, buriya bwato ngo bwavaga muri Kongo. Bwavaga muri Bwavaga Kongo. muri Kongo, bunajya muri Kongo nanone. Ariko nka brigade ya Waterborne baba bareberera ziriya mbibi z'u Rwanda n'amazi n'iki, bayakontorora. Ntabwo bitaye ngo aba ni Abanyarwanda cyangwa ni Abakongomani cyangwa ni Baratabaye. Baratabaye. Abantu bakwiye indabyo zabo ho se. Baratabaye Noneho iki cyane. Uburyo ngira phobia y'amazi, fete kureba amazi magari. Uratinya. Cyane. Kubona abantu bari mu bwato, buriya ngo buriya bwato ngo butwara abantu batagera no ku 100, ngo ariko bwarimo abantu barenga 500. Kongo nyine rurabazi nyine. Man, Ibintu bijyanye kubona no guteka. ubwato Ntuzi n'indege. bwibira mu mazi, nta kintu cyabuhagarika, abantu barimo bazamura akaboko, barimo barurira ngo bajye hejuru kuri tip yabo. Abandi hirya bafata amavideo. Abandi bafite amavideo, Utasimbuka ngo ujye gufasha umuntu. Mana y'u Rwanda. Ubwo rero- Nibajije umuntu urimo urabona ubwato bumanuka burimo atazi no koga, uzi ko hari upfa mbere y'igihe se kubera ubwoba? Cyane. Ah, ubwo rero Ubwo rero rwose, bariya abavandimwe n'abo gushima. Abo gushimirwa cyane. Abo gushimirwa. Avuze ngomba kubatera icyotezo muri iki gitondo, cyane cyane Lieutenant Colonel Meriga, kuba niwe uyobora Waterborne, iyi brigade. Ahubwo hejuru yabo ari ba kiongozi be barimo General Major Karusisi iyo baraye ndetse n'umwungiriza we Colonel Migabo. Colonel Migabo. Cyane rwose. Abo bose rero nyine urumva yuko RDF biri mu kazi. Biri mu kazi. Oya, ni igikorwa cyiza cy'ubunyamwuga kandi cyiza cyane, ariko harimo n'indangagaciro y'ubupfura. Burya buriya ikiremwamuntu aba ari umuntu, aba ari umuntu. Ikiremwamuntu ni ikintu kiba gikomeye. Gutabara rero, gufasha abavandimwe, gufasha abaturanyi ni ikintu cyiza. Ubwo ushimira abo bantu bakoze ako kazi. Ubwo reka nsuhuza.